tuvuga kuri monesco urumva niyo suruse za infomasho ntukunda nanjye gusoma ari amaraporo ahenshi baza baza bagatanga amareferense y'aho bakuye kandi ubushize mwasobanuye neza supansiyali speciale ya myafurete le cangwende mwasobanuye neza ariya ma iriya kivu gute wayita iriya ikivugango cy'ikivugango cy'itirakingi kandi mwaje kwerekana yuko akenshi bagendaga bafata ugasanga amafoto y'abantu bagafata umuntu umuntu utari mace na na picoyi yiwe kuko babisanzanze kuri facebook bakavuga ngo ni uyu muntu so ejo bundi twajya tubona kandi twajya tubona mu maraporu kuko uyu wanku hari uburyo bivuzeho neza twajya tubona mu maraporu tukabonamo amadetel sinzi ko umukobwa w'umuzungu cyangwa umusore w'umuzungu ejo bundi ari umuntu wabivuzeho neza nta bantu bashaka kugira ngo bagire kariye yabo ariko bagakinisha ubuzima bw'abantu nta kandika mu byenda akaba nta vati rfeniiramo espoari espoare niwanaka naka ibyo ayo maditers bigashaka kwerekana yuko hariho iri credible source kuko bavuze yko babizi twagiye tubona muri africannien young african intelligence bakagera ho batubwira naho bakura sources za informasio ntatubwiye kuri ilegitimacy ya ya raporo ahubwo noneho akabazo ngiye kubaza noneho twafata ni gute twa inyuguti twapike mbese imbese wenizi poropure yo kuvuga yuko byendire ya raporo ibyo yatanze ari byo ari se uri reyere byenda dushobora no gukotinga twavanga ngo terorero raporo de nasiyozi dezayisperi de nasiyozi ni ibingibi yavuze ni ibi muri kuri cyangwa ni tugomba kuyirejecta ese twayirejecta yose total haba hariho niki twagendera kuko bivanye na masuse information ariko hara kandi kantu kuko akenshi nkigihugu cyacu um, kubera ko ama institution adakunda gukora neza bazabahereza legitimacy abantu cyane kurusha des institutions njewe nimba ndamuse mvuze yo dere fenda muzi n'umunyakamombo ni wanaka wanaka bigasa nkaho ari suruse iri iri credible kandi tuzi yuko nk'abantu nk'abadokita ba Dr lazare n'abandi bagiye bafungwa beze onu aragashensi kandi noneho bigasa nkaho biva muri suruse iri credible kuko na maraporo yawe ni bavuga ko bariya abantu bakorana n'iriya mitwe n'ibindi naho ibindi bigendanaje agakomantere kamwe mu by'ukuri hari ibintu abantu baza hano ariko akenshi bikorwa n'abantu bacu kandi urebye imvugo ziza zivuga uyu muntu avuga bati abanyamurenge bakorana na na mventure ariko abagabo b'abanyamurenge bakaza bakavuga yuko bamaze bagakonfirma bana no gukeka bagakonfirma yuko kera ari emuventure wayageze mu misozi y'iwacu bwaca hakaba ama amayisidakari twagiye tubona ibyo se wa mugani nta contribution bamwe mu bantu bacu bakora muri aya maraporo kandi bibwereho bigafungisha abantu niko kantu aishaka kuvuga nkuko bagiye baduhereza amasusi bagatuye tubanyamurenge mitualite nibo babahaye surse yuko gizejndenarikosomaraporo bavuga mwabonye amalegasiyo ni ibintu biteye abantu bacu biteye ubwoba bariko bavuga kuri shikamaovira bagatanga amadetayi n'amadetayi z zafanze n'ibik nibiki bikagaragara yuko harimo sabotai mu bantu bari bava ba, muri community bashaka gukoresha inoraporo eze suse ya credibility kandi kinshasikavuga ati ibi ni ukuri kandi abo bantu tukaza kwisanga nyine twagiza abantu benshi nkabara nahandi nkabariba drazare n'abandi bagiye baburira n'imirambo yabo za makala so merci nani shaka kubaza gusa se when, en when ise ndagukotinga yo yo gukoresha iriya ari ama yuwene riporo nka credible suruse ntajyari tugenda tutabikoresha beze na na egisperense mwajya imugaragaza yuko aho bakura suruse zabo kabisa ari ahantu hatari keredibure n'amaorganizasiyo bakoresha nka za lucha na zaki ari amasuruse ahamagarira hene kontiresente gurupe kominoteri mese bakubaze

washington dc bavuze ngo aba expert barushye baramenya ko njyewe ndumwishwaho basinzira kuko ni nkaho baba bamanuye juru n'isi babihuje noneho babishyize mu kiganza cya coad ndetse urarakoze cyane ngira ngo icyambere tugomba gutekereza nuko abariya expert baranasyozingiye ni abantu nkatwe gusa bagize amahirwe bahabwa ziriya nshingano kandi bareba experti banasuzi ni tutahari twebwe ntacu bubuna butanga sosi ziso kimwe n'abandi bashakashatsi bose ariko reka nze kukintu abantu benshi bagarutseho cyane cyane esipari agarutseho mu kanya ari na cyo kiri cyane muri bino bihe twanyuzemo cyangwa tukirimo abanyamurenge ni uko bariya ba egisipuwate banasuzi ni inguko delafi yaravuze izo exploite abantu tandase z'abanyamurenge uko uko izi no noviniyabirite dufite umuntu kuba yavuga ko mugenzi wiwe kubera imfu twagiye duhura nazo barazegisipuwata cyane ku buryo ku buryo zisigaye arizo zatira cyane abasomyi nkuko deje yaravuze kumva ko ba bakoze bavuze ko ka na kanaka umuzungu ni nk'uko uyu munsi gana natwe umuntu aje akavuga umunyamurenge ngo yamenye nyirakuru na sekuru w'umuntu runaka ejo bundi niho ejo niho niho twari kumwe n'umwana twakuranye nako ni umugabo ngewe nari mbizi arambwira ati uzi ko ''uziko bujya nani yakutumba ebuwe iratwiganye'' shukintu cyari aratangaje yewe sinabyibukaga aramwibutsa ndamwibuka neza cyane mukaringi abantu bazi mu karingi kwa rusakindi ariko nk'umuntu utari ugiye kuvuga ebuwe akamuvuga nkuko ndimo muvuga njyewe ariko nahawe amakuru n'undi muntu ushobora kuba muzi muratekereza iyo nkuru ukuntu yaba imeze ikindi kandi aba baexperts banasoze ni buri gihe baryoherwa n'amakuru ari consorvetion abantu basa n'abahanganye bagize amahirwe bagahura n'umuntu wamaze gukonsoma poropagande cyane iri poro amagurupe ya arimeroko cyangwa se ari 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 etarange barabyishimira cyane kubera ko baba babonye ikintu uretse no kuba ari amakuru bagiye kuzana ariko nabo birabaryohera kandi ni muri kamere y'umuntu iyo yumva abantu babiri bahanganye atiriye igihembwe bahanganye ibyo bavuga icyo ni ikintu ni ikintu kidatangaje kuba bashobora kuzana ariya makuru amakuru babona cyane cyane bayakura ku bantu bafite uruhare ariko bafite ikintu batekereza bafite uko batekereza butandukanye n'uko abandi nabo bari buje kureba ngira ngo abibuka hari hari umugabo wigeze kugenda w'umushakashatsi yagiye akorana n'abashakashatsi benshi ukomoka muri kariya gace ziriya za bukavu aragenda afata amafoto akaza afata amafoto y'iwacu agaragaza ngira ngo byatubiremo kutara burokato hafi ya twese abantu bari bamucarengenze agafata amafoto y'inka ziri mu gatanu aravuga ngo abajya abantu bavuga ko inka zashize z'abanyamurenge ngizi nka twibuka ibihumbi magana byanyazwe nshaka kuvuga ko icyo nshaka kuvuga hano nuko uko amakuru nk'ayo ngayo iyo batekereza ko baguye kuri ayo makuru nk'uwo muntu wageze mu minembwe kandi uwo muntu ashobora kuba afite uko atekereza ibintu n'uko biriya bintu abikonseva n'uruhanda ashobora kubatekereza arimo cyangwa arimo amakuru azazana n'ukunkuko baratucu n'ukunkuko nagisubiza amakuru bayakura mu bantu bameze nkatwe amakuru bayakura ariko kandi no mu bantu bafite pozisiyo barimo ziri konserevesheni z'abandi ari nayo mpamvu uyu munsi niba mu minsi yashize ko ivuze ko afurika inteyirigeni ivuga abantu bavukana ntibikaba batangaze n'undi ubu butaha nabo bazazana abandi bavukana rwo swandiza mu rundi ruhande rusa nk'aho rutabona ibintu kimwe na ruriya bavuze uko niko bakora barashifitinga kuko nabo harimo savave kugira ngo bakomeze babeho ibi bizahoraho ariko ikintu twebwe tuba dukeneye ni iki ari nako cyane ntidaho ni ukwivugira kuko umu ekisperi wa nasiyozine nubwo bigorana ariko iyo haje umuntu umeze nk'uku kwanyu muri hano akavuga ati njyewe ahantu bavuga ndahazi ngira ngo murabyibuka ubushize bavuze muri muri iriya raporo ya nasiyozine bavuga ko ngo ngo ruca ikorera mu minembwe ngira ngo mwabonye reakisiyo nyinshi abantu hari ibintu bimwe bavuga umuntu uwo ari we wese akumva hari icyo yakora ariko kandi hari n'ibindi bintu bavuga bisaba ko ushobora kuba ufite bagarawundi yabyo ari nayo mpamvu kwivugira kuraruta zino raporo za nasiyo zini kandi ifite hari ibyo abantu bagiye bakora bigatuma ndetse n'abantu bamwe muri aba ba egisipo ba nasiyo zini bumva ko mbere y'uko bagira icyo bakora cyangwa se bakumva ko hari abandi bantu bagomba kuvugisha kugira ngo byibuze ntibagende bafite ibinyoma byinshi ibyo na birashoboka hari ikintu bavuze ko iriya kintu uca abantu kwicwa reka dushobanuye neza reka reka nongere kano kantu abantu ntibaza baje kuvuga abantu ko bishwe tuza twibaza ngo ese ninde ufite inyungu mu kwica mu gupfa abantu ninde ufite inyungu reka mbaye kontekst ndetse arizo yavuze mbaye kontekst y'umugabo bita mayembe mayembe ni umuntu kuri gitavi ari mu bantu bari ntibajya abashefu ngira ngo ni shefu w'umuhana nta abantu twari tuzi njyewe nari imbazi akitwari noneho arangije baraza baramwica mu ijoro icyari kigembiriwe nuko niwo wonyine wari usigaye mu bantu b'abaturage bo batari abanyamurenge b'abaturage basanzwe uretse bariya bashi batuye mu minembwe ikintu gusa nkaho cyari kigamijwe kuko harukubwira ngo situwasiyo yongere kandi ibe mbi cyane bya siyo uramaze gupfa baravuze ngo babantu bishwe na twirwanaho abantu bishwe bavuga sipikireshoni nyinshi cyane ariko iyo urebye umwicanye ashobora kuva muri twirwanaho umwicanyi ashobora kuva muri frds umwicanye ashobora kuva mu yindi gurupe iyo ari yo yose icyo nshaka kuvuga ni iki ni ukwirinda kuvuga kugorororiza abantu uko arabicanye bose icyagaragaye nuko bari uriya mu shefu w'umuhana bita amahembe yahunze yishwe ari ukubwira ngo ba nge ari bembi cyane abantu bari batange nkawe wari uri hariya ariko bwarakeye nyuma yo kumwicara nyuma y'iminsi ibiri umuhana wiwe wiwe wose waragiyingira ngo murabyibuka ababikurikiranye baragenda kuri madegu basaba ko babaherekeza bagahunga kandi niko byagenze kubera ko babonaga niba bagiye kwica bakica umutwe iyo abantu niyo mpamvu tuza tuvuga ngo abantu bafite inyungu bukuru yarabivuze nyimana ya ya mudutwaye tukimukeneye yaravuze ngo usibye gusa umunyamurenge wenyine udafite mu intuza inyungu mu rupfu mu mpfu z'abanyamurenge ariko noneho bigeze iwacu iyo hajemo ibihugu bibiri bihanganye bikuru noneho viza viya kominoti ingana kuriya abashobora gupfa bashobora kwicwa gute se mu mayipoteze dushobora gutekereza ko umuntu ushobora kwica abantu ari umuntu ukeneye ko abantu ko abanyamurenge bakomeza kuryana iyo niyo ipoteza abantu bashobora kwipoza bivuga ko muri konteste nka ziri abantu bazapfa ariko tuza twihutira kuvuga ko ko ari gurupe runaka yamwishe kuko gurupe yose ntabicanyi kuko dukomeye indi kominote ntabwo ari abicanyi nk'uko bagiye babyubaka ikibabaje ni uko abantu batwicanje we nkeka nibo begisipuwate ibyo bintu ariko murumva nk'iyo nk'abantu bafite inyungu mu kutwica iyo bumva abanyamurenge ko barasubirana no gutya iyo bumva umunyamurenge ko arashinjwa undi yego uwishwe agomba gutaka Uh, kandi birababaje umpambure um, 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 w'umuryango wiwe wasigaye uh, birababaje ariko aba abaesipita kurusha abandi wa kuruta nabarya abantu basizwe na nazamfui zasizwe nibarya abantu bakeneye ko amahoro atabiwacu kandi abantu batabikeneye hari abagaragara abafasha reditabara n'abandi bafasha imagrupe no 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 nom, nom, muri no muri leta ya kongo abantu bakunze kuvuga ikindi kintu kiri kiridane perimetemy kukivuga abantu bamaze igihe bamaze igihe iminsi numva ni ikintu cyo kuvuga ngo ngo ntitwaza dutinda cana aho reditabara yavuye ngo tuzadutinda aho yageze n'ibyo yakoze jevebye aho ngaho ndemezanya na bo ijana ku ijana ariko kandi kudatinda kuho yavuye kandi tuhazi tutabwigwa na nasiyozime kuko amakuru arahari turayafite nako ni ukundi gutiza umurindi hari ahantu yavuye kugira ngo bakomeze batwangize ndavuga urwanda ibyo ngibyo tugomba kuzatubikora ariko dutekereza ko FRDC ibyo yakoze yabikoranye iri kumwe na na red tabarandregitma niba itaratabara murengo barimo bicwa kandi red tabari kandi nuko yaba insitari hariy turabizi ko harimo uruhare rwa leta ya kongo ariko kandi titukwirengagize abavuga ko irengagiza ahantu yavuye kandi ahantu yavuye ngira ngo niyo hakagombye kugira imbaraga cyane kuko nibo baba babaforume nibo baba bwibyo bagomba gukora n'ibyo bazakora ico icyo kinti kigoba kucirinda ku, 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 tukavuga tuka narrative umunyamurenge ngiye hmm. kurangiza defe umunyamurenge arataka kandi utakuvuga uko uko ikibazo cyawe kiteye iyo tugiye tugiyemuri politique kuvuga ngo politiki zirahinduka twebwe ntitutore abanyamurenge ntabwo aba ari abanyepolitike umunyamurenge ashobora kuba umunyepolitike ariko abanyamurenge si abanyepolitike ibo bagomba kuvuga ibi bizaba uko bimeze batajya mu macenga ya politiki aya ngaya niyo atuma dupfa n'ibibazo byacu ntibizumvikane murakoze cyane murakoze cyane na komenti ku ruhande y'umuntu wari wumviye ngo ntabwo resiponse biteza efe ndetse na leta ya kongo zikuraho resiponse biteye y'undi muntu inbogisi undi wese waba yaragize uruhare mu kwica abanyamurindi icyo turi gukora ni ukubyumva ariko nsubire niba itse kino sipesi duhaje dukora ni ukuvuga ngo raporo za nasiyoni ni ziragenda zikaza n'ibindi bishobora kutugunganisha bishobora kudukururiraho intambara bishobora gutuma ejo hari abantu batangira gusubira kutwica bahaye bagira ngo none ibingibanaibyo ni resiponsabiliti zacu rero kurwana nabyo kubyitanga kuvuga ko ataribyo ndumva reki duhaye dukora source yazishubije ziza ziva ahantu henshi ariko aho ziza ziva bazihabwa bazihabwa ko bafite ikibazo cyo kugira capacity yo kumva loko context

S uh, security apartases bintu byagisoda polisi serivisi zaransinya baza babifata nk'ibbyamanuwe n'umwuka weru challenge iri muri un ubwo buryo bakira ibintu ba boio ntabwo um, habwo details bazizana abantu bazifite kandi ubwo twavuze hano ndagira ngo abantu baze kutwumva neza aho bahari n'umu expert wajemo hano cyangwa uzima ntabwo twavuze ko amaraporo y'abexperts ibintu byose uzavuga atari byo ariko cyo ducalenginga numva twakozeho na prospere na fide nugucalenginga biriya bintu baza banyuzaho amaso batazababona potingo cyangwa bahengeka ku bw'inyungu zababahaye amakuru cyangwa ku bw'inyungu z'ibyo bashaka gukora ndagira ngo hano ntabwo duhari tuvuga ko igisoda cya kongo kidafite risiponzabiriti ikomeye mu kwica abanyamaguru ntabwo nta nubwo ari nta nubwo ari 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 risponzabiriti ikarukira gusa ko baza barebera abantu baba bicwa niba hari n'amakuru arahari y'abantu babibonye aho bisha abantu faridesi yisha abantu ariko yanarebereye ibyo bintu igihe kirekire yanatanze n'imbunda imbuto n'ibikoresho barabitanze bari n'amakuru azavugwa hari ariko si ibi ngira ngo ibindi bivuze ko tutovuga ko kuri redi itabara yicanye ibindi bivuze ko tutumenya kumvaho redi itabara yavuye ibindi bivuga kuko tutari burebe resiposagiriti ya pi fayive uko hari isike ya kuziki niki cyaza gitumiza ubu hari wiki nicyo duhari dukora mwakoze cyane kwihangana niba ko turangiza saa tatu none harenzeho iminota mirongo ibiri hari abantu hari umuntu witwa gusore niba uhari uzi gusaba ijambo ndi kubona ndikubona mubona vuba yaranyandikiye ni nyiboksi ariko nigeze kumubona yasabye noneho mibunda ndakeka ko yabonetse akurikirane na ngarura akurikirane na kivutire uwitwa golo na sharale umuntu umwe mpamvu numva dushobora guha ijambo ni uwitwa gusore n'aba yabonetse iminota ibiri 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 mugarutse kuri no, kuri, no, kuri no topic duhae to tuvuga mubayemo nafite wende n'igitekerezo kivuga ngo ibyo twokora bi murakoze uh, mibunda uh, mike yeah? yeah, murakoze cyane turabasuhuje mwiriweho mwese <coughs> mwiriwe yeah, na sinari nanamenye ko bampamagariyemo mbabizi urambabarira uh, a njyewe sindi bwibande cyane kuri komenti ndashaka kuvuga ko kuri hano kuri iyi tito washyize hano mu by'ukuri ku giti cyanjye mbona ko nta ntambara uburundi bwateye hariya kuko uburundi ntabwo buratera kongo kuko intambara iri ku banyamurenga ni intambaro muri kongo iri kuri kongo ubwayo ahubwo uburundi amakuru njyewe mfite namwe mufite n'abandi benshi ni uko bwaje gufatikanya na leta ya kongo mu kurasa inyeshamba cyangwa se imitwe yateye kongo nicyo nicyo nshobora kuvuga kugira rero ngo duhite tuvuga ko ubu rundi buhaburwanira n'u rwanda muri kongo ngewe aho ngaho numva ko atari nako raporo zabivuze ari izambere ari iz'ubunyine uburundi ntiduhakana ko butari muri kongo buriyo ariko ku nyungu za kongo abandi bariyo ni imitwe y'uburundi yateye abanyamurenge ikoreshejwe n'ikindi gihugu cy'abaturanyi ariko itoherejwe n'uburundi uburundi bwambutse inshuro nyinshi kuzamuka kurasa jakuru kurasa iyo mitwe yenda yifatishije yifashishije indi mitwe hariya cyangwa yifashishije leta nayo niyo makuru ngewe mfite icyo nshaka kuvuga ni iki cya kabiri nshobora kuvuga hari abantu benshi bashaka guhakana izi raporo ariko ntitwake agombye kuzihakana kuko n'izindi twemera ni za semu pipo bazikoze izo twemera nimba hari izo twemera tukavuga ngo iyi raporo yarabaye turayemera sinumva ko n'iyi dushobora kuyihakana nk'aho muri twebwe nta bagambanyi dushobora kugira mu banyamurenge cyangwa mu bakongomani nk'aho twebwe turabera turabatagata ifu nta makosa na make tubwira dushobora gukora muri raporo hari n'abandi nigeze kumva muri abo bagambanyi wenda ariko icyo ariko kereke mu bagambanyi bamwe dufite nzi namenye iza abantu benshi bakoranye n'umwanzi ndaguha urugero ko mu ntambara zimwe zagiye ziba ndavuga mu ntambara nishake mvuge mu ntambara y'abanyamurenge barwanye n'abanyarwanda mu bihumbi bibiri na kabiri iyi ntambara bakunze kwitiye iya masozi dufite abagambanyi bagambaniye abanyamurenge bakagambanira na za kajori itaho zari ziri bagenda baberekana kubera ko abo bagambanyi batokora ibindi birenze ubu nyine abo bantu bafite kandi baracyakeneye gukorana n'umwanzi utera kongo n'umwanzi utera abanyamurenge abo bantu barazwi barahari nawe urabazi nange ndabazi abazi n'undi arabazi abo bagiye babaha n'uyu munsi rero ushobora kuza nkiyita umutagatifu ndumugambaye ushobora kuza nkavuga ngo e eee ndumutabazi simpakana bavuze kare babivuze neza ari porosiporo babivuzeho yavuze ko n'izi propaganda abashobora kuzizamura bashobora kuzizamura ku nyungu za mwanzi n'iyi ngiyi muha imuvuga ya raporo batanze ishobora kuzamurwa ku nyungu z'ushaka ko abanyamurenge bakomeza kwicana no gupfa ku nyungu z'uko intambara itagomba kurangira vuba nta wundi wa mugani ufite inyungu usibye ushaka ko abanyamurenge bakomeza gupfa kubera iki muhamwumva adashobora kuzamura poropaganda zo gushaka kuguma guteranya abanyamurenge ariko kandi ntabwo nshobora guhagarara ngo mvuge ko abanyamurenge ari abatagatifu ari abana beza nta kibi bashobora gukora n'izi raporo badashobora no kuzitanga kuko muri aba ba egisipati bashobora kuba barimo n’abanyamurenge kubera ko twumva ko muri aba ba egisipati badashobora kuba nk'abanyamurenga dufite kapasita abanyamurenge bafite cyangwa se abandi batuye hariya bazi abanyamurenge barahari so yewe numva rwose abatanga amakuru abo aribo bose aho yo kwegamira hariho hose twakagombye kubanza kumenya ko abanyamurenge ko ese twebwe turabere ikindi kigomba gukurikiraho tugomba kuzaza dukora critique cyangwa se analise dushingiye ku kuri kuba guhari hano twese turabizi nimba hari n'abavuze ngo twirwaneho twirwanyeho nawe wabivuze ngo nti nti ngo wo ntiwobire utagomba kuzashoboka ko yokorana na ntarengwa itabara birashoboka izo birashoboka ntibishoboka nyine nawe urumva ko bidashoboka ariko ku nyungu shebuja birashoboka ku nyungu z'abashebuje nimba bashaka ko bakorana na leta bazakorana nayo gushaka no kudashaka tufite kontorori kuri bo nta bandi ba bagabo desijoni none nimba abaturage hafi umwe babiri batatu bakageza icumi na batanu bagafunga abagabo b’abapasiteri barenze icumi mirongo ibiri mu myoboro yuzuyemo amazi bakica abantu barenze mirongo ibiri mirongo itatu ugahakana ngo ntaho dufite abafunze babizize dufite abishwe babizize warangiza ukavuga ko bidashoboka ko bashobora gukora ikigoye ni ikihe ni ugukorana na leta bantu reka none reka none reka ntabwo iki kigoheye ni ukwica abantu mbibunda ntakumvise yari igihe rigiye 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 bivuze ko hari abantu bafunzwe bishwe kubera ko bishwe abanyamurenge bafunzwe n'andi hari mu basirikare batwirwa niho bishe umushefu bita abato yaragengwa gare kare ni wenyine avuga ko umutima we wuzuye agahinda kubera yarakoreshejwe kwica abato arireportinga nubarafunza funguye i bukabu naherutse funguye i sinzi nimba aragikinjiza abasirimu aya makuru n'umuvandu uvuga ko amakuru yose yabaye ku isi ndake gakondo iki ngiki mu gihe ndashakaga kuvuga ko ikigoye atari ugukorana na tabara

kimwe ngiye kuba ndetse nke kubera ko iki cyorege tukivuzeho reka reka tunakirangiza ni ukuntu twari twakivuzeho kare ntabwo hano twaje kuvuga ko nta munyamurenge uko abanyamuringa bose ari aba marayikano ntabwo twavuze ko numva tumaze nk'ukivuga ubu nyine hoba hari abantu muri twirwanaho kuri ati te individi wera umuntu wavuga ati ndicana icyo mpamvu mvuga numva na paritaje na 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 porosperi ari naho twahereye ku mifano gutekereza ko umuntu yashorewe n'abasoda batatu ku manywa y'ihangu ya saa kumi n'imwe umuntu agapfa ndavuga nyar'ibwini nyar'ibwini yamara gupfa bakagaruka bakavuga ngo ukubo abantu bamwishe niba runaka ngo noneho ba bandi bari bari kumwe ngo utekereze ko nta ruhare baba bagizemo prospere yari amaze kuvuga umugabo w'umushefu wo kuri gitavi beride wenda keka sinzi niba prospere ayo makuru arayafite njyewe mbere ku murambo y'uwarabuze ya murambo we warabuze umuha n'abapfu rero niba ari abanyintu simanibika neza ariko abenshi ni abanyintu wari usigaye umwe muri minembwe uzaberekana werekana ko abanyamurenge n'ayandi mwoko bashobora guturana muri minembwe akadisparise tuba tumaze gutanga umufano wo ahantu w'urupfu rw'umupakistanisiko waguye muri sisiteme tutari twumva kuva na kino ziwe ntizabaho zikora demobiriza saa yine z'ijoro ariko ibi ngibi aba egisipeli n'abantu bashaka kwemera ko ko twirwanaho ugizwe n'abicanyi bari sisitematike bahita bemera bino bintu bakabimira ikibanza ikiri dejerasi mu bantu bashaka kumva ibintu uko biba biteye ndumva nta amakuru y'umuntu wagiye akaza kwitanga ayo sinari nyafite ariko ngiye kuyakurikirana ariko simpanya kuri kino ntabwo zo hano hano nta nubwo ari gisa nta nubwo ari tiribinari kuko turaganira kugira ngo turebe turebe izo anguzi zitandukanye tugarutse kuri iki twaza tuvuga icya nyuma cy'uburundi reka tuzi kugisorezaho ariko ndakeka ko hari ibintu nabyo dukwiriye gukwesheninga kureba kontekisi byabereyemo n'ibintu byakurikiye no kwibaza ngo sike n'ukubere ikine z'umuntu yamahaguruka akavuga ngo noneho nyine ni runaka gusa kandi

ariko nanarebyoroesenkade yiwe muri minembwe n'ibintu yakora n'uburyo yariabangamiye abantu bame nabamwe mu buryo bunini bireban nabyuzeze zikorwa namaserivisi ya leta ushoborao kubona neza ahokbhariimpamvuytuma abantu basakaintvetgo ariko ndanarizno contex jepanse nuva mpaye sba bantu bemuri ino spee kuekueaiint tutarebeshajisho rimwe gusa Anyway, umuntu niktugtambuke harakurikirangarura wakoze cyane mibunda kuri interivansio yawe uh, arikoduhaye n'amakuru wenda umuntu yozoheraho ashakisha akazomea ibintbindi uh, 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 byag wakoze cyanenatei noziguha imkzta n'abandi bose babikoze aman'abana bashatse gukora asesi notion hariya ku kigo cya dr azari ntubaze in reka tuze kuvugana in box ndakeka ko ibindi byinshi uhaye uvuga byo ndabizi ntarebe bikurikiranye foromasiyo ntarebe ifite n'umuntu wagiye kwitanga akavuga ko ariwe ubintu wabikoze ufite niho umuntu yohera ashaka kumenya kumva uyu ninde yaturutse he yabikoze ke bya ndakeka ko ni n'umunyamurenge niyo mpamvu nakubwiye dr one second one second niyo mpamvu nakubwiye ngo ejo we ibyo mpamvu nabigoye ni ukwica umuntu su gukora su gukorana na reditabara si byo bigoye ku nyungu zadatabuje ni cyo cyari ndetse ya badatabuje iri disiputabule shitingi impande ni mpamvu na nisabune wani sekenti wakoze cyane yarakoregisi yo kuvuga ngo nimba nshobora guhakana neza n'ajenti mu bahakana ko twiguhe neza gukorana na reditabari cyangwa se ushobora guhakana ko twiguhe neza adakorana na emiveti urwe njyawe njyawe icyo ntarengwa ubwiye twovuga reka ntabwo bwize wakoze cyane reka nkurangire mibunda reka nkurangire uzi

thank you so mucy turavuga na inbox ariko hari narativu z'abantu bakwiriye nazo no kuzikwesheninga ndahamya neza ko hariya hari abana b'abahungu n'abakobwa bahagurukijwe no kurengera abanyamurengi gutekereza ngo bamwe bagira abashebuje akino gitondo n'umugoroba isi disputable ndavuga ni ibintu by'udisiputinga nto kw'amanemera uku nyine gusa kubera ko bivuze ngarura iminota ibiri ngarura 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 marike yego murakoze cyane nakuduhereza umwanya ngo tuvuge ariko muze mumenye igihe muteguye sipesi ntimukaze mutegura sipesi zitunga bamwe bamwiritoke mukabatindaho mu gihe umuntu ahagurutse kuvuga feburese za leta ngo mumutindeho uwo nguwo mu mukomera mashyi ariko uhagurutse kuvuga iza twirwanaho ngo mu mukarise mu munige mu muniga n'ijambe ibyo ngibyo si byo niba mva ngarura ngarura

ngarura icyo ntari ndi kubwira abantu ihangane ihangane nk'ubwire ihangane nk'ubwire icyo ntari imaze kubwira uwitwa greatlex ndamuzi ni umuntu w'inshuti yanjye dushobora kuba tunegeranya hagufiya iyi niyo twita cipesi ya mbere nteguye iyo uvuze ngo niko baza bagira nge wariyo ya mbere nteguye kugana by'ubuye ku nngere kawe cyangwa ndakoze urakoze cyane vuga igitekerezo cyawe mu minota ibiri rero nkuko kuvuga ni ikintu kijyanye na titire y'urubuga nta ntambara y'abanyarwanda n'abarundi iri muri kongo ibyo ngibyo ntibiriho kuko intambara iri muri kongo ni intambara y'abanyarwanda bateye kongo noneho kongo yiyambaza abarundi mu kubifasha kurwanya abanyarwanda niba abanyarwanda barwana muri kongo bahanganye na abo barundi bari ku ruhande rwa kongo ntabwo abo barundi bahanganye na leta y'u rwanda muri kongo wenda nkutuvuge ngo harwo intambara hagati ya wenda nabanyarwanda za leta leta y'u ni niyu rwanda kuko zirarwanira muri kongo izo ngizo ntibiriho ikindi nta ndagisubiza ku kibazo mibunda yabajije nta cyumvise kabisa ndafite igitekerezo ndakigarukaho kubera ko mibunda yakwibajije izi reporogisi za un nazo ntabwo zino reporogisi za un nazo zitandukanye n'amagambo avugwa n'abantu nimba uyu munsi un igaragaza ko muri reporti izayigaragaza ko twirwaneho ikorana na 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 reditabara ibyo ngibyo ntabwo biba ari ibintu bya remwe n'aba ba reportants ba un ngo sanitayimuze ntabwo baba bariri bakira amakuru aba ari kuri tere icyo gihe rero ntitugomba kuyantegereje cyangwa ngo tuyateshe agaciro ngo ubwo dushirike twirwanyeho ngo twumve yuko bidashoboka birashoboka cyane kubera ko ibidashoboka uyu yakutumba ejo bundi mwumvise washwanye na ngoma nzito yakutumba mu kiganiro cy'ifizi yavuze yuko uyu ngoma nzito impamvu batandukanye nabungu ni uku ngokorana n'abanyarwanda ngo babatutsi ba reditabara kandi uyu yakutumbe uyu nguyu niwe wari ku mwanya wa mbere wakoranye na reditabara mbere yuko zigera kwa ngoma nzito kuko izageze kwa ngoma nzito zageze kwa ngoma mazito ejo bundi zisenyewe mu marimba no mu masango zamanukanye na nibo niwe wazimanukanye ziragenda zije kwa ngoma mazito kandi ngo mazito uge iyo nari mu masango mu yambara yo mu masango ndetse baranatubwiye ko yari yakomeretse ariko tujye gusanga ari inyuma nawe yari mu masango nibo bo zimanukanye naze icyo gihe zaga ziriya zisanga we afite izindi reditabara yari amaranye imyaka n'imyandiko y'ahora agakoresho mu biterongoyagabagaho abaturage b'abanyamurenge uko mingana kugira ngo basenye bakoeshamuco hagati bari kumwe na redita sco eiaauyu munsi rero kuza kuzambura akazegeka kuri ngomanzito nubwo bashwanye kandi we wa wakiriye redi tabara zaje ziva muri ADF izaje ziva muri adif na ikazikaa inan numvise ngo adf o afashe nabayobozi bafi yari gurupe gusa yari yiganjemo abatutsi gusa b'abanyarwanda biganjemo muri izo muri iyo gurupe yambaye muri turupe ya mbere yageze inganza izo ngizo zahitiye kwa yakutuntu niwe wazakiriye yaranazikoresheje cyane mu bitero no gutegura ibitewe rwose bizagabwe ku banyamurenge uyu munsi araziyambuye barashwanye inka zose batunyaza zose arazigaruriye mwumvise umupfururo avuga yuko nk'inka zose batse reditabara nk'inka zose batse bapfurure baba bari ku ruhande rwangwa mazida ngo yakutumba n'ubu ntarazigarwa abo yafashe akafitanizonga n'ubu ngubu ntarazigarwa ariko uyu munsi yakutumba aragaragaza yuko ngo manzito natwirwana ngo aribo bakoresha reditabara kubera ko bafite izindi nyungu yari arimo kandi we wari uzisanganywe azikoresha mu bitero icyo ngicyo rero ni ukuvuga kuravuga ko bidashoboka ko twirwanaho iyo korana na reditabara umuntu akumviza ngira ngo niki uvuze uko ubu nawe ari kumvuza niko utekereje ariko si kumvuza

nayakutumba n'uburyo bakoranye na redi tabara uh, reka tuzo, tuzo, tuzo undi mwanya kugira ngo noneho dufasha abantu kumva uburyo uh -huh. ki uno muntuibyo haya avuga ko noneho twirwaiikoaa reditabara credibility biherezo reka tuzokivuga ndi munsi tugaruke kkiipotngiye kuri report rero ki, ntabwo bano bantu ba noba, naabugo, ba, noba, ba reporta, ziba, un bahimba ntibabihimba kubera iki dufite amakuru neza yuko ibyo abayobozi ba M23 cyangwa se afs bavuga ku bavuga yuko M23 ifite abasirikare bayo mu minembwe bitwa batwirwanho ibivuga kumntibivuga ninjuro ico gihe rero ntabwo bireka kugira mu matwe ya un eo para... nio hariho ya, yanda kize, i, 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 no bivuguruje ni nangoabivuguruje cyangwa bivuguruje no hariho kominike ya kamasa irikiriya cyanea ni ugutwukira umwanda ngo basolome mbogeritugakwijamu mani w'abarundi

ahangaha batirizwa umurindi n'amagambo yacu niyo batirizwa umurindi rero twebwe cyo dukubinye mu by'ukuri rwanda aho yabikorana na reditabara badakorana icyo ngicyo ntikiri bigidi twebwe tuzi neza yuko bose mu gihe tw'u bigaragara ko ikorana na emuventuro emuventuro ikorana n'u rwanda u rwanda ari aribwo rukoresha reditabara mu kutunyafagura icyo gihe

ijambo naringiye gusohoreza ok ngaho risoza iryo ngiryo dushaka amahoro kandi mumenye ko dukurikiranwa na leta ya congo nimba dushaka amahoro re leta ya congo iradukurikirana no kuri izi sipensi bafiteho ba ajensi babo bakurikirana mu kinyamurenge bakabasobanurira bakurikirana mu gifaransa no mu giswahili bakabasobanurira nimba dushaka amahoro re tukaba tuvuga ikiri mwiza ikiri cyose kigomba kuvuga uko cya kabaye ntabwo umusirikare wapfaride se azaza ngo yica umuturage ngo nimba arazambikwe abasirikare ba fari dese bose mutazi yko ibyo ngibyo biri mu bikomeza kuduteza ikibazo tukavuga tukavugako ari leta yakoresheje uri amasirikare mu kwica umuturage ariko mu gihe umutwirwaneuho umutwirwaneho umwe we yisha umuturage ntibyitirirwe twirwaneho ahubwo bikitirirwa umuntu ku ariko byakorwa n'abandi bikambikwa bose iyirangaje nayo tugende h O Rahari, que foi teu? O nega, não é? Que foi teu? Que foi teu? Ah, Golo? Um, I'm sorry. Que foi teu? Niva, ah, Golo? Ah, iminatividade. Golo? Michael, eu vou dar a okay. funda. Golo? yesa murakoze turashima ku kiganiro dr delfe yateguye kuri pique, za expert, tubisi, chiotusi, no topike ibintu bya niwe wenda turi mu expert kandi nta bintu birebire tubiziho ariko ico tuzi ifo kureba faze moniski ubunyini rimwo moniskiri muri faze yuko ishaka guhambira bayisezerera kandi ni ubundi kora ariko ikagira imbaraga nke kuri leta rero leta ibifite kurangiza manda yayo umwanya wose n’ubu bari barasa n'abarangije manda yabo ubu rero bari mu mafaze yose ashobora gutuma yuko leta ishobora gusaba kubabona neza rero kuba hariho amaraporo bashobora gukora hariya nta kintu gitunguranye baba hariya mu minembwe icyo bakeneye ubu nyine ni ugushimisha leta cyane kuko buriya iyo baracafite baracarafite indesitware yuko bashobora kubongera kandi iyo misiyo ya nasiyozine yarangiye buriya muri nasiyozine nka kuri amunisiko cyangwa se mu bindi bihugu uko misiyo za nasiyozine wenda si uko tubifitemo ubumenyi bwinshi ariko umuntu ashobora kubisoma kandi n'abantu babaye muri congo babona amunisiko habamo amafaza agiye atandukanye hariho bariya abasirikare ba porotegishoni nk'uwo minembwe jenosideze kwa gerahawe aba pakisitane hakaba ariko haba hariho abandi basirikare bita ba minitire oserivatire n'abandi ba siviya polisi bamwe twakunda kubona vila wendi bubona abasirikare badatwara intwaro ari kubona bambaye igisirikare hakabamo izindi serivisi za interigenzi bashobora kuba wenda baba ari abasodacangwa atari bo ariko bashinzwe iperereza narumarema bakunze gukora kujya tugenda tubona pikapu imodoka zawe patoro nziza zigahagarara zikaba abaturaga abaturagamakuru nta muntu urabona wese uyazi ushobora kumenya tuvuge n'imbaje ubu mu minembwe wenda mu marango ibyo ari byose umuntu wo mu minembwe afite abantu ubiwabo bavugana tuzi ko imihana ya nyuma irimo abantu ubiwacu ari za rutigita nta muntu wa nasiyozide ushobora kumenya amakuru ari inyuma y'umujyagwingandurira n'uko ari umu ekisperi wa nasiyozide ni abantu bajya baza baza muri patro bafite serivisi za lansiyona ziba ziri hariya mu madego baza bagakora raporo ibyo bakiriye amakuru bashobora kubikora koordinashoni yabo umwanya wose ushobora kuyahindura bivanye n'inyungu bafite seri tunafaze barimo iyo na siyosine misiyo zayo ntabwo bose baza bahambira ijana ku ijana bariya basirikare bashobora kugenda ariko hari igihe hasigara aba oserivateli buri gihe heza se bariya ba oserivateli bashobora kuba ari abasirikare cyangwa se abapolisi n'abasevire bariya ino fase nko barashaka bazoba bafite protection protection nini y'abariya basirikare tubona bari amudi kabariya ba pakisitani naherutse baba mu igihe mpageze izuba yamaze kugenda wenda basigarane kenshi bakunze gusigarana n'abapolisi yamaze kuvayo iyo rero yamaze kuvayo bakunze kuba basigaranye n'abapolisi bake rero ariko buriya haraca ariho iremazanasiyozi n'inkaba miritari wapusava batari yamudi cyangwa se abaseviri muri icyo gihe baba bari muri fase ya fulu porotegisheni ya leta rero icyo gihe ariy umuntu wa nasiozini ikintu cyose agiye gukora buriya ya kuri poste agahabwa no kugira ngo ave mu madego agere kugihana unyura ku mutegetsi wa leta kuri poste cyangwa se kwa komanda wa police cyangwa wagisirikare bivana nuko organisation zipanze dusoza akaba yaguha uburenganzira e, yeah. bwo kugera rero muri make wenda tutarambiranye raporo za nasiozini yeah. kuri uno munsi ni abanyapolitike zishobora kuba zifitemo inyungu zabo zinshi seritu kuri faze barimo rero nta kintu twoza kuvuga ngo rebe dutabara onkirakorana natwigwanyeho ariyo ihayigwanya ku makuru tuzi iwacu tumenye umuntu w'iriwe urwenge n'ayo yirigwanyye ngo twumve ko umuntu uri n'iyo ariwo uturusha amakuru hano turi rero muri make kuri nje kumva yuko ari ntere zaboiki ngiki wakoze cyane golo ndumva ari pointi nziza ni ukuvuga ko tubareba ni abantu dukwiye kureba ko bafite na limiteshoni mu buryo bagazaringa amakuru yabo uburyo bayakolekta iki ngiki twari twakivuzeho mbere na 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 porosperi maze barimo fashowa ishobora wenda kugira influence mu byo bahaye bakora ubu nyine ariko ndakeka ku byo twaza tuvugana na prosper kuri iyo risaci twakoze twanarije ripoti za yu munisiko izo zakivusekirita kaguhere bibiri na cumi na gatanu kugeza bibiri na mirongo ine na kabiri iyo urebye bayasesi ibintu bakora mu buryo buhengamye sinzi niba ariyo jambo ryiza ari ikinyamurenge ubona ni ibintu biri sisitematike ni ukuvuga ngo niba hari fayi bagira muri buz'uburyo baza bakora ibintu ni ibintu biri sisitematike ntabwo mpamvu wenda kuba nyine uburyo bakora ibintu wenda n'uburyo banarashinga kuko bishobora guhindura ikintu ariko hari ibintu ubona bituruka kuri iriya bishobora kuba bifite impamvu nyinshi zirimo izo navugaga abantu bakeneye kuzosoma wenda Severino saverinoteseri akurangira ibintu byiza ndakeka ko hariho na pepa y'uwitwa ni aritike y'uwitwa sepirike yarebye ibintu uburyo uburyo murisiko intelligence za murisiko zazikora ni ibintu byiza ku bantu bashaka kumenya kubyumva wenda niturangiza ndaza kubaha izo pepa zombi kumva bashaka kubikora Wakoze cyane turacyagaruka ku kibazo cya mibunda kivuga ko uburundi butahaye burwana hariya ndumva na ngarura yari akivuze shale abantu babiri murambe barira wenda dusoreza ahangaha kugira ngo tuze gufata izindi dukeneye gukora tuzoyigarukaho igarukaho iyo imwe ngarantishije neza nzokutumira ngo arura ni ukuzovuga ku buryo biriya bintu byiyubatse kubera ko abantu banabivuga mu buryo butandukanye wenda dukeneye no kubihuriza hamwe kugira ngo abantu babyumve nzokigarukaho uraramba barira ngo arura we ni murumuna wanjye ko nyine ntabwize ubwoba bwinshi nituva hano wenda arandakarira ariko turaziranye turitamura umunara wanjye niyo mpamvu ndabonye ku mbabarire ntabwo ari ntabwo ari ikindi kintu kibi niba niba sharale witwa arashale agihari ndabona aho ari ni uw'umwe na noble malari noble marara muzamuye sinzi neza niba ari we ko

bakumva ko bagomba kugera kuri fase yo kurwana iyo twebwe akaba ariyo abenshi dutindamo nk'intambara intambara irarwanwa abantu bataye bapfa ubu hari intambara nyinshi cyane ibihugu birwana kubera ubuhangange so ntabwo upinga ngo nta ntambara y’u y'uburundu iri muri kongo ngo nta ntambara yiki sinzi icyo umuntu aba ashatse kuvuga ni imbabazi kuko abarundi baje hariya kubwira imbabazi no kuturinda baje ku nyungu zabo baje kurinda ubuhangange bwabo n'igihugu cyabo ndetse n'izindi nyungu bafite ntabwo baje hariya gukina cyangwa kwifotoza ubwo bari mu ntambara mu nzira rimwe cyangwa indi cya kabiri dufite amatandase menshi kandi rimwe na rimwe iyo tuvuga buri muntu wese yumva kuko afite aho abogamiye ndetse yamaze no kwideterimina ariko birabababaje cyane kubona iyo tuvuga tuba tuvuga muri porofile yacu ya kinyamurenge umva umuntu wumunyamurengo uhaguruka akavuga ngo twirwaneho niabateroriste akabishimangira akabibwira abantu akabisubiramo bakamubuza kongera akabisubiramo cetr nte desole irababaje cyane kuberako wenda muri tendance y'umuntu abyumva kuko twirwaneho ifite ico yakoze hariya ariko yewe taumva yirengagije arabizi neza kuko Nimbi hatuwe. hariho mirongo icenda n'icendasa yuko ari twirwaneho yabigizemo uruhare mu gukingira ababyeyi icya kabiri ikindi ngiye kuvugana ni ibintu bya raporo mpamvu muvuga raporo ya UN uyu mugabo umaze kuvuga bisobanuye neza cyane opfete yuweni ni bo bantu ba mbere babyutsa amapolimiki hariya hano iyo bagiye kubirukana babe babona amanda yabo iri iri ko itanda kugera ku mpera baba bayase kuri leta aba bayase kuri leta kugira ngo ibonge icyo murakirengagiza ariko murakizi icya kabiri abafasiritatere babo muri ayo maraporo yose ni leta ibihari icyo ndangizaho ni gike rigarare si ibintu zose turimo ibihugu by'ibanze biza muri kongo u rwanda burundu isi tanzania na za sadeke n'ibindi byose mutekereza inifu leta yacu itarafata kuri risikosabiriti iyo gusekiriza kongo n'imipaka yayo n'abakongomani no uduhuza nk'abakongomani ibi bizahoraho n'ajenti arikwesitinga ko abantu bacu bafite amateka y'intambara iza ntangare ukuntu intambara muzihera muri taranta aho ino generasiyo iri hano kuri ino twita supesi dirishari cyazi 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 iki kintu twabwishyubije igihe gireti rex ntabwo muri noti ita sipesi twigeze tuvuga ko ibibazo by'abanyamurenge byatangiye muri miryango itatu foro ishuwa nawe nabwo tuzi yigira inyuma gatoya kugira ngo tubanze tumenye uru rwango zino hene nizi disikiriminasiyo aho zahereye kugira ngo tubashe kumenya ese twebwe muri congo twambye dufatwa gute ngo tubashe kumenya n'ubukemurikira bakomeye ndabakoze cyane turi umutekano wakoze ndangiza nkavuga ngo ibyo tuba tuvuga byose ibyo tuba dukora byose tuze tumenya kuko iwacu ari hariya ruguru ari murenge kandi mu by'ukuri ati endi ofu deyari muri kongo ari muri kongo end of the day ibi byose ni resenosabiriti yacu yo kumva kuko hari iwacu hatureba n'umutekano waho n'iterambere ryaho ndetse byose byahariye n'ubufasha bwaho edi manitere iratureba naho zino sipikirasiyo izi diviziyo n'ibiki byose mufurere murahaze nimfishi muzafunguze murakoze murakoze cyane gode fani ah noble malari ndabashuje kandi ndabashimira kuba mufata umwanya ushobora kuba ari noble marara nza numva hari niyo mpamvu nakuzamuye kubera ko nsimba ntabwo nzi niba munyumva cyangwa niba mutanyuva nta kumva nzerewe ndagabane n'abandi barakumva nakubwiraga ntinda bashimiyenda n'abashihuje ariko kandi ndabashimira cyane kuba mufata umwanya wo kuganira ku bibazo by'igihugu cyanyu kuko ibibazo by'igihugu cyanyu ni ibibazo bimaze gufata ntago bimaze bimaze igihe kinini cyane bifashe intera ku isi hose ni ibibazo bisa nkaho abantu benshi birengagiza ariko kuba mufata umwanya wo kuza hano mukabiganiraho ku buryo muhuza abantu noneho abantu bagatanga ibitekerezo byabo numvise mufite n'abahanga cyane ku bintu byerekeranye n'amategeko ndetse n'igihugu cyanyu ni ibintu bishimishije aho ubundi aho igihugu kigeza kugira ibibazo ni naho kigeza kunguka abahanga benshi cyane kuko abantu bageraho bakibaza impamvu ibibazo bikomeje kuba ibibazo bakwiga abantu bagateranira no gukora opshonizi mu masomo batari baranateguye bitewe no gukunda igihugu birasa nkaho birimo kugenda neza ndetse ndabashimira mufite urubyiruko rufite ubushake no gushaka kureba ibibazo biri mu gihugu cyane ntabwo ntabwo ntibwinjire cyane mu byo abandi bari barimo kwibandaho ahubwo ndareba utuntu duto cyane nibaza ko ari tunini mu buryo burambuye ndeba ku kintu cyerekeranye n'ukuntu abanyamurenge bakomeza kwiyumvamo igihugu kandi abandi bantu batuye mu burasirazuba bwa congo bo bakumva ko ibisubizo byatangwa mu bundi buryo icyo ni ikintu ahanini nibaza ko wavuze ko ufite umwanya muto ariko wenda hagize umuntu wundi uri bu nawe wenda yagira icya avuga kuri ibi bintu ni ibintu biteye impungenge kuba abantu bavuka mu gihugu kimwe yego imipaka yararikoze abantu bavuga ikirimi cyenda gusa n'ikinyarwanda batuye hakurya y'umupaka hanyuma abantu bavuga ikirimi na navuga ko cyenda gusa n'ikinyarwanda abarirwanda nabo ntabwo navuga ko icyo bavuga ari ikinyarwanda na cyenda gusa n'ikinyarwanda ntabwo tuzi ikinyarwanda nyacyo icyo cyari cyo hari n'igihe uri hakurya muri congo yavuga ko ikinyarwanda avuga cyo nyakinyarwanda nyacyo hari n'urirwanda avuga ko ikinyarwanda nacyo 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 ibyo tukagiye muri iri sabugiti ariko tugiye kureba ku kintu cyerekeranye n'amahano amaze kubera mu karere kanyu tukareba ukuntu twirwanaho yakomeje kwirwanaho nk'uko umuvandimwe yakomeje kubisubiraho avuga ko yabayeho na mbere kandi koko nibyo kuko twirwanye yabayeho kuva na mbere hari undi wavuze ku kintu cyerekeranye n'impamvu burundu buri muri kongo ariko kandi izo mpamvu nibaza ko zasubiweho inshuro nyinshi cyane hari n'igihe hari abavugaga ko faredesi hari imikoranire ifitanye n'uburundi kugira ngo bacunge umutekano w'akarere ibyo ntabwo nibaza ko hari ibintu twasubiraho hari n'ikindi kibazo cyo kwibaza duti ese ko muri abanyekongo ingufu zirimo gukoreshwa kugira ngo leta yo hagati irebe ikibazo cyanyu kuki atari zo umuntu yakwibandaho cyane kuruta kwibanda ku bantu baza kubasahura icyo ntabwo ari ikibazo nibaza cyagombye gutangwa nanjye kuko njye ntabwo ni umunyekongo nibaza ko ari ikibazo kiba cyaranatekerejweho n'abandi bantu babahanga mu gihugu cyanyu bakanabivugaho n'ibindi n'ibindi ariko wenda ntabwo nzi porosesi zanyu ukuntu zimeze ikindi guturana n'ibihugu by'abaturanyi ntabwo biba bivuze ko ibihugu by'abaturanyi bigomba kubavogera kuko ndibuka hari ibihugu byinshi cyane igihugu cy'u rwanda kingana urwara gituranye n'ibihugu byinshi cyane ndetse byagifashije ku buryo bwose bushoboka kugira ngo kirwanye ziriya ntambara zose cyanyuzemo nubwo bwose izo ntambara zigikomeje wenda ntabwo zikomeje mu masasi zikomeje mu mitekerereze y'abanyapolitiki ariko byaba byiza na congo ibaye nibura intambara irimo ari intambara ishingiye ku mitekerereze y’abanyapolitiki no kugaragaza ibitekerezo by’abanyapolitiki, apana kuzana intwaro zimena amaraso mu gihugu cyanyu mu karere mukomokamo igihe cyose ukabona akarere kanyu kabaye isibaniro ni akarere kabamwo intambara z'irudaca ni akarere kandi usibye nyine kwirinda kuvuga amagambo umuntu aba yibaza ko ashobora guteza iyindi deba, tuzi neza ko ibihugu bituriye igihugu ari cyanyaribyo biteza umutekano muke mu karere mukomokamo ariko ugasanga rimwe na rimwe hari ukuntu abo muri kumwe na bo ahubwo bashyigikiye abasenyi igihugu cyane ni ukuvuga ngo hari akazi kenshi cyane gasabwa gukorwa kugira ngo abantu banyu bamenye umwanzi wabo uwo ari we rega kuba umuntu yaba umwanzi wawe ntabwo ari uko batavuga ikirimi wumva abakoroni baraje bagabanya imipaka bayigabanya mu buryo butanyuze abanyafurika ariko niko bimeze ubu so ni ukuvuga ngo abantu babaho ikinyejana kigashira bari mu ntambara ubwo se abo bantu baba bavuga ko babereyeho iki ku isi urubuga ngo urubyiruko ruriho cyangwa se abasaza bariho bagomba kugaragaza ibyabananiye abo basaza aba urubyiruko ruriho rugatangirira aho ngaho rugashaka ibisubizo uko abantu baganira n'ababatera baturuka mu baturanyi ni nako baganira n'uyoboye kongo bagashaka ibisubizo hari ukuntu ngingira nibaza ko leta yo hagati ya kongo hari igihe ishyira intege nke mu gushaka ibisubizo rimwe na rimwe ariko ntarebe igihugu uko kingana nkasanga abasore bakomoka mu karere runaka bagomba kwishakamo umurimo noneho bakawugaragariza leta yo hagati ku buryo bwo kurwana na nationalisme no kureba ukuntu bacunga umutekano igihugu cyabo. ni ukuvuga igihugu cya kongo ni igihugu kinini cyane murabizi ni mwe mukivukamo ariko kugishakira ibisubizo bisabwa ko kigira abakivukamwo bashyize hamwe kuba umuntu apfa icy'indande akavuga igikasayi cyangwa se akavuga indimi zose bavuga niba ngo ari magana atanu na zingahe nta kibazo igikuru ni ukuba muhujwe n'ikintu kimwe cyo gucunga umutekano w'igihugu cyane cyo kureba inyungu z'igihugu cyane ariko kandi mukanarebaho mukomoka ibyo bintu ndibaza ntabwo ari ibyo ubibuze ni ibintu byabuzweho n'abantu benshi cyane ariko tugomba no kureba hari ibintu abantu birinda kuvuga abantu bakavuga ngo ibyo ntibivugwa ntihagire ubivuga ngo kuko iyo ubibuze ngo ububaye umunyabyaha ni ikintu cyerekeranye n'intambara imaze imyaka myinshi cyane hariya mu karere mukomokamo iyo ntambara ntabwo yari hari kera ubwo intambara ntambara igihe kubera nanone impamvu zikomoka ku gihugu ku, cy'u rwanda nko nje nkomokamo no kuvuga niba ibibazo by'u rwanda birimo guteza ibibazo mu gihugu cyanyu nanone hagomba kubaho ingamba zo kureba ukuntu ibyo bibazo bikomoka mu rwanda ariko bikaza kuza amahoro abene gihugu b'igihugu cyanyu ibyo nabyo bigomba kureberwa inzira ni ukuvuga ngo nabonye abategetsi ba congo hari abategetsi iyo bavuga ubareba bafite ubushake bwo gushaka ibisubizo by'igihugu cyose muri rusange ariko ntabwo mbizi nk'amwe ni mwe mu gikomoka amwe ni mwe muzi abo bategetsi bariho niba koko bafite ubushake bwo kureba ibisubizo by'uturere ariko icyo nge nibandaho cyane ni ukuvuga ngo dusoza nabi dusoza nari ndimo gusoza navuga nti icyo nibandaho cyane nk'amwe abene gihugu ba congo mugomba kureba inyungu zanyu nk'uko n'abaza kubasahura bareba inyungu zabo ni ukuvuga ngo nimba ureba ko gufatanya n'abaturanyi bifitiye inyungu igihugu cyawe fatanya nawe ariko niba ureba ko ari igihombo ugomba kubyirinda ugafatanya ahubwo n'abayoboye igihugu kugira ngo mukemure ikibazo murakoze yamara murakoze cyane wabire hari akantu nari nziza wenda nuve neza ubwo wakavuga kugira ngo tuze gusoza ndumva ari nawe wanyuma nari imuretse kubera ko nari nk'iteretse ko ari umuntu ntarahura nawe muri sitatasi nyinshi zivuga ku bibazo by'abanyamurenge ikintu uri kwita leta yo hagati ni kuvuga na ngo numve neza icyo iyo mvuga leta yo hagati mba ni kuvuga leta iyoboye ubungubu ubu mufite iyoboye muri kongo muri kongo ya murakazi cyane mwakuze kuri interivansi yawe ndagira ngo point nini hari ni uko irimo guhamagarira abanyekongo gushyira imbaraga hamwe mu kurwana n'ibibazo bahura nabyo wenda kwirinda ko abantu bogeza aho babamanipire bakaba boge mu bintu bitabafitiye inyungu gutanga igihugu gutanga igihugu ni ryo kosa rya mbere mu buzima bw'umuntu ni nacyo cyaha cya nyuma kuko ni icyaha cy'urupfu ntabwo ari icyaha cyo gufungwa burundu nta nubwo ari icyaha cyo gufungwa ukajya mu gukurikiranwa no ni ugutanga igihugu iyo ugiye gukorana n'umuntu usenya igihugu cyawe iba ari krizoni ni ugutanga igihugu ni byo umuntu uwo ari we wese ukorana n'igihugu kirwanya igihugu cyawe aba ari krizoni ni nayo mpamvu iryo tugeko ni akazi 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 akuzi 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 akuz tugana ku musozi abantu wenda bari baje twumvikanye ko turangiza saa tatu muri abo barira murabona ko hari n'abagihaye basaba kuvuga ko ivunjwira ntuza yawe ntuzayawenda hando hano yawenda inote ndabona ari sarabwi ejoabo hano yawenda inota muri sipesi ikurikiyeho inzu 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 yo gutumira Um, mu buryo bwihariye uh, ni biki byosa tuvuga hano ube um, witegura wenda munota umwe cyangwa ibiri samaraizing icyo wenda wakuye muri no deba nicyo abantu botahana um, ikiko ndagikora enda mu buryo bwo ngo ndebe ko mbone icyo mvuga kubyo ngarura yavugag nabihunda ariko ndagira ngo golo yari atuzanie ikintu kimwe kija gusubiza ibibavugag ntabwo Ntabwo twavuze ko uburundi bwateye kongo twavuze ko uburundi n'u rwanda bihaye birwanira muri sida Kivu kurwanira apana gutera ndakeka ko iyo niyo deba twatangizanyije nayo hano duhereye ku byo amaraporo ya nasiyon navuga birimo iyavuba yejo bundi abashobora kubireba ni kuri ngo hijana na mirongo inani ndavuga raporo yejo bundi iravuga ku Burundi ngo uhaye bukorana n'ikitwa CNRD bakavuga ko u rwanda rwasubiye kuri kurenuvela koraboratio yayo nared itabara noneho bakaje muri twaza tuvuga ko baz bagma kujya mu bintu nyine biguma bikagonganisha abantu bimebaz bavuga o ngambo tibarebe ingaruka ibintu bisa nk'ibi ngibi twabonye mu myaka ishize uburyo bya fekita bya fekita abanyamurenge ibi bituma ingaruka ku cyo kibazo abo yavuga kandagira ngo tutangira niba kiri hano yavuze muri intervanishe yiwe ntabwo ntabwo ibyo tuvuga bibera muri kongo bita fekita abandi bantu ariko hari ikintu gikomeye kigoye cya fekita abanyamurenge kubera pozisiyo barimo yo kuba hari abantu badashaka kuba muri kongo ikintu ahita nk'irinkinga nicyo n'umva nobule malariya aravuga ufite ibibazo abanyamurenge bafite abanyamurenge duhahita uvuga hano kuri no sipesifikiti pawenti ntabwo bahaye barwanya leta ya kongo no pluto ni abantu bahaye birwanaho kubera ko hari abantu bashaka kubamara iyo bahaye birwanaho hari igihe abantu iyo bahaye birwanaho abantu baza baza bakatubwira ngo ngoyayi ngo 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 nabo banarwanye ikingiki nubwo aho aho cyagarutse mu bitekerezo byazo bivugwa hano nimara nzi kugaruka kuri iki cy'uburundi bimwihangane wenda turabaduhage dusoza ariko iki ni igitekerezo cyanjye ndahaye n'impuzo umuntu ngo acyakire gutyo bayinasazi ndabazi hari wari umbwiye yi box wenda ko haribyo ndahaye intekereza ko hari ibyo ndemeye ko bivugwa ndakeka ko atarukunguka wenda ni ikibazo cy'umwanya ariko n'ikibazo kikubwira ngo umuntu yumve ko igitekerezaho undi muntu ntayo akiganisha hari deba dushobora gufungura ikaba nini wenda igatuma n'ibyo twaza tuganiraho hano bitar muziko reka ntabwo uyu mufano woroshe ku kabaro kwa byondo abantu barahaza bahasambuwe bakanyaga inka z'umuryango wiwe wose muzira w'ibyondo yarashaje yari umurevera wo muri metodisite warutse ku kabaro nyine kabara ka metodisite aturanye no mu basepeza ubwo ni abantu bahazi barahaza icyo gihe uwo we yari ari muri efardesi nubara cyangwa muri efardesi niwe wari uyoboye rejima yazirwanya ediyefe muri be ubu iyo bahaye bajya kudushakira ibisobanuro by'impamvu bajya kutwica baza bavuga ngo abo bantu ngo bahura ngo n'u rwanda ngo murabona ngo bunino nayo baje baturuka ngo ndetse ngo baze bakunda kuguma ngo gukorana na aba mpaye mvuga aba ubu ngubu bumwe ari mu bantu barwanya ntambara hari umuntu urize azivuga ntabwo arizo tuje kuvuga hano zo muri bibiri na kabiri uwo muntu wari uri muri frd se uhaye urwanya edf kuko ntiyaza arwanira kongo ntiyaza arengera abanyekongo ariko leta ya undi ntiyashoboye kumuporoteje ubu ni umugabo utari umuryango w'iwabo batakigira n'ihe n'iyingiyi kukaba hasambuwe na mpaye mpaye zo kwakibukira na sapoti yari yavuye mu masango ya regitabara ikisi kintu gisubirwa ni ibintu abantu benshi tuzi noneho gutekereza ko abo bantu bahaye birwanya aho bahaye bavuga ngo tubeho ntitushaka gushyira hano niyo wakenera dushaka kubona umuntu avuge ko ari abaterurisite n'umvandashaka kucyakira vuba niba aho bahariho umuntu umwe ufite amambishyu yiwe ntazi icyaha yamuturukaho wakaba wenda yufite ukuntu yibitekereza ntaba wabunguwe n'ubundi umuntu icyo ni ikibazo cy'umuntu aha kuvuga kuri iki ngiki wenda numvise niba cyari kibuze reka ndi kukuvuga bakibuze ibyongewe n'abandi benshi bashobora kuba bameze nkange tuba turenga igisirikare cya komvu ni iki ngiki gitandukanye no kuba wenda hari umuntu uri muri twirirwaneho wenda akica umuntu w'umunyamurenge for any reason bari n'iyo uko bashaka gusimbiza iyo ari yo yose mu mibunda hasambuka abantu barabizi hari hariho hari hariho hari hariho amapozisiyo ya foregisi atagira uko angana mayimayi ikaza ivuye mu gipupu yaje ishoreranye na regitabara umunsi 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 baza bica abantu mu bijana baza bavuga ikirundi abagabo b'abanyamurenge b'imfura ba bandi bataza babesha kubera ko wenda hari ibindi bintu batekereje no ba bandi baza bavuga ba bagabo b'imfurabara cyangwa baza bavuga ibintu babonye ni ubungubu bwira ubwo bagatinya kuvuga ibintu byinshi kubera ko aha yavugwa ko hari uwo mumanuka hejuru bari kumwe bakaza bagatera bagasubirayo bagatera bagasubirayo bagatera bagasubirayo mugahwera ndakeka ko hano hoba hari umuntu wo mugahwera navuganye n'abantu baho Ha. zigera zi kuri mirongo itanu na zitanu habagapoziiyo ya frides uh, mu miembwehozio a zigeze ziekuicumi na zibiri yasenyutse buriya kuzogeza mu masha kugeza mu rutigita kugeza ku muziko muziko kwirumba ariho wabwa general masonzo abantu baza amateka general masonzo nawe siwe tuje kuvuga hano ariko bamuzi nk'umuntu uri against rwanda Ur mu buryo buri kuri egisiteremiti n'umusoda wa efardes ariko bi, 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 ibindi byigeze bitumi wabo hadasambu ibindi byatumye iwaba zitanyago inkaziwe, zi inkaziwe bazabazinyaga baza bazinyaga bakajya no kuzinyagira muri plene ya, ya. kmutarure oferte ibisi nibintu byabayeeje ubundi muri minu, ubundi wenda nyine ba bandi bavugaga fati yuko turabigarukaho kubera ino ntambara yahinduye amasura ndakeka hari nabyo abantu baba bagarukaho muri n'iyo myaka nyuma byahinduye amasura ku buryo abantu bagenda bihisha inyuma y'ibintu by'inyungu zabo bakagenda bakambarika abandi bantu bakabajyana bazabaga iziriya bakabahema kubahema ni ikinyamurenge bazabakora ku jisho buri munsi y'ijisho bamubwira ngo waruzi ngo turi kumare ko n'igihe wazubwe ni intambara ntubakwiriye kwirindaragaao nicyo cyaza kigaruka muribintu byanyu uburundi ko bararwana muri kongo no really uburundi ntibaratera muri kongo ariko ko baarwana muri kongo ariko ariko ino raporo za nations uni ko bahaye navuga ko ndavuga raporo za nations twavuze ko hano tutemera umuntu wombwira ko hayayemera raporo za nations ni nimubwira no, ngo tasfan watekereje neza ariko nabe uzosubira ubenda zisoma none se zino raporo za nations uni ziza zigenda zikavuga ngo uh, lazare n'umunyamuryango no, no, Peace Association asociation ukbomurumva arizo nubwo uzoshobora kumenya ko ari umuhungu was ibiterekokbampaye mvuga abantu nubwo nubwo go, no, ma details ariko hari ibintu bagenda bakazana ariko ariko zino raporo za nations ni zdashobora kumenya ndashyira abantu kuri defi muzogane mu zisome ziri no kuri ino zo ziri ku ma webusayiti ya yuwe ngewe mfite cumi na zirindwi mpaye nongera izindi zibiri zino zasohotse vuba maze gukora samari yazo mpaye ntanariza muri muri yorojike yo twakoranye na fidele na na posiperi muzi ko batazamenya ko ziriya nka zanyazwe tuzishobora kubona taransi yazo ku mihano yahiye nta taransi yazo kuba zavuze ngo noneho ngo ngo reditabara ngo ukwirakorana na twirwanaho umuntu wenda akaba yumva nyine ntubyumva vuba simanke kuko ari ikintu sinubwira abantu inama y'uko amababi yemerera vuba ndakeka neza ko hari ikindi kintu bahisha n'indi ajenda bafite kubera ko nta indisi n'imwe yerekana ahantu reditabara igihaye irasanga na twirwanaho abana bo muri ho babaye ibimuga bakomeretse bapfuye bashize harimo ukuboko kwareditabaro ni iki kintu umuntu yabonye yovuga no munsi ko bahaye bakoraa ibyo bintu ibintu dukora babatuzanirandakeo ai bintu dukre kdukoahodutekereza mvuga njewe si iyo ndebye pozisiyo zabo mvugira maye mvugirahangaha ngo kubera ko turi hano njewe jwe nankeka bo bo redi na twirwanaho byo ushoboka byo kuntu ariko ndi yukorana na redi itabara niba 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 mventure witekereza ko kubwira ngo izo korana twirwanaho izo bayagende kuza na redi itabara ndakeka kuri izo mpamvu izo tuma mventure witaz uruhinahurana twirwanare ntabwo mpamvu bwange wizi ko beza no hari amakuru twumva tubona y'ibintu nyine bigenda binyura aho ngaho bishobora kuba bimwe birimo za manipurasiyo aik harimo 'bindi antushoakubeshandiao twabonye igisubizo nyacyo bigiye kuba ntangaho inama ngo abantu bakwiriye kurebamo neza bakirinda kugwa mu ntambara n'imyobo baguyemo umwaka umwe nyuma y'imyaka itatu m icumi ariko ibi ntibivuze ko ibyo abantu bahaye bavuga ko ari ibibazo muri kongo bitariho bimwe nibyo nazamvuga nuko abantu bari muri congo baba abanyamurenge baba n'abandi bafite ibibazo bisa nabyo nizozi kubaza amakuru y'abahema ku bantu batazi ko bakeneye kumva ibintu bibera muri kongo barabarimbuye barabamara bakabamarira mu masite y'abadeparase ngo impamvu ni ngo nuko bavuga ko ngo badakwiriye kuba badakwiriye kuba abanyikongo sinanakeka ko

aya ni amakuru aza atangwa n'abantu baza bazayakura ku banyamurenge baza bazayakura n'ahandi ariko baza bayakoresha n'abayahuza baba bafite icyo bagamije intambara iheruka kubera inyawaranga yari izanywe nayifaridesi yari ivuye mu bintu bino bintu abantu baza batagaguza hasi abantu bakagira ngo ko barivugira cyangwa ko hano baza babikora nyine bafite imitima wenda itari myiza baragiye barababura barundi bari bagiye kugwa mu mutego wari uguye gutuma beze kurwana na twirwaneko ntuke ko twirwanaho iyo myaka yose yamaze igiye ku itandatu irindwi buriya baza barengera uburundi kose baza birengera ariko ariko imbaraga zabo zarengeye uburundi nubwo mpamvu ajya gusaba uburundi ko budakwiriye kugwa muri iyo mporera y'amamanipirasiyo y'abahaye ava muri nasiyo nziza ariko ndanakeka ko abarundi bakwiriye kumva ko hariho ibintu abanyamurenge ba

ntabwo aribaufie ntabwo aribaendivid ni ibintu biri sistematike kubera ko bakuraho muofisi yundi waje akabikora bisaa kwakunda bagakoraho initikazigakora ibisanabyabindininde munutazi ingenzi zigeze zitandatu zirindwi umunani abajenero barimo na mbaramusense baje mu minembwe mbaamsese abamuzi baramuznuza uriya muhungu w'ikindo tangfo bakaa babwira bati turashize turae ninde utazinenzi abanyamurenge babwiye leta ya kongo no yakongo anyway abarundi bakwiriye kutwumvira ko dufite ibintu dufite ibintu bituma abantu bari hari badashobora kwizera igisoda cya kongo cyarahindutse hari ibyo bavuga byahindutse ndakeka ko bavuaubyahindutsenakeako ewenibiampa garantini ariko bito hari hakwiriye guhinduka ibintu bindi leta ya congo dukwereka ko tuyisaba ko igarura amahoro ikarinda abantu mu buryo bungana ariko igakemura n'ibibazo bisa na n'abiriya by'aho leta nk'igihugu hari umuntu wavuze ngo baza baza kutwumva i don't care no batwumve tuba twari twizimana ngo baze batwumve wenda buruha abakumva ibyo batari barumvise neza mwakoze kuza muri muri no sipesi niba numva ntaringiye ku ntaringiye kujya muri muri bya bintu ntazo nsaba abandi ko ko batavuga tuzose tugaruke tuvugane icyo icyo mporomise numva numva nzo ho yewe aba bumva bazashaka kunzoye intinga tuzovugu uburyo ziriya gurupe ni ikintu cyatuma uno munsi yakutumba tekezo yakutumba kabisa ngo arahagurutse nkuko baravuga ngo njye gutera amakanika ngo amakanika ari kumwe na redi itabara nkandi rirashira nkandi rirashira ndagira ngo unganura nibyo yazavuga iwe yari ari kumwe nazo none ko bagiye kuvuga ngo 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 agiye kuzotera makanika wari ni imyaka itandatu aha yarwana nazo z'umwe niwe niwe uri kumwe na mwakoze cyane kwihangana turengejeho isahani ino si yose porosipe wenda mu munota umwe cyangwa ibiri mbayimba shimiye mwese damier wihangane naguhamagaye kare rwose nawe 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 naremuze ubahamaga ijambo gatoya igihe kose ubona akantu gatoya naryo ubundi butinde bumura umunota umwe ibiri bo icyo nacyo nawuze nkumva ariko narindi bize cyane kandi mu bantu benshi ntiyamvune afashe ijambo ariko mu magambo make andi muvuge ndavuga ku byerekeye resiponsabiriti ya kongo kuba iyo mitwe yose ihahurira niba wenyine bashinzwe kuhasira resiponsabiriti y'abaturage babo ku buryo babafataho ku buryo barengera imipaka yabo icyo ni icyo kimwe cya kabiri izi za raporo zanasuye zini kuzitekerezaho mumenye ko ari abakozi bakorera imushahara iyo batasohereza raporo ako kazi karahagarara ejo bundi wavuze uvuga kuri raporo ejo bundi bavuga na mitwe n'amakamandazi y'u rwanda ari ari muri emuventura bavuga n'amazina y'abantu igihugu ku giti nzi batatu bavuze kandi bamaze imyaka ibiri bari mu burayi mu bihugu bizwi barimo kwiga ni ukuvuga ngo uwo muntu umaze imyaka ibiri hanze arimo kwiga kandi agasuka muri raporo ngo ayobora special forces z'u rwanda muri congo ubwabyo biramutse bigiye no mu nkiko uwo muntu ufite visa ufite bus yabyerekana ugasanga iyo raporo nabyo bo icyo ushaka kuvuga ahangagana ikimwe kuvuga raporo za nasiyoneli ziteranya abantu ziteranya makumyabiri ziteranya ibihugu ukamara akabishingira mu kwanariza izo raporo ni ukwibeshya cyane icyo ni kimwe ikindi uyu nkungu wo mu kanya biba byaritabara si rero ibiti tubivuze imyaka myinshi cyane nk'u rwanda rufasha ruritabara icyo se fo icyo nuku kuri ntabwo ari byo icyo ndi bwongereho uyu ngu bavuze ko ngo abarundi bongeye gukora na se seneride ubwiyunge hari seneride ubwiyunge iyo seneride ifashwa uwo ngo uwo mugabo witwa malara ari muri iryo shyaka kandi mbere yo kujya ku pi fayive barafatanyije afite ishyaka rye rra ari ikorana na senede na madamuwe garuka tuvuge kuri twaza tuvuga ntabwo yabivuzeho ifu kumusubiza nicyo nshaka kuvuga hano twaje guterana amajambo hagati ya ba nobule malariya kubera ko umwe wenda afite aho ndandagiye warushoreye neza ntabwo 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 marara yigeze aza kudefanda ko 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 niba ariyo ari pi fayive nandi ntabwo yabuze ngo u rwanda ni ruteza umutekano muke muri congo enewere nanjye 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 wahositinge navuze ko nushaka wiatake kuri njewe uretse nobule marara nashaka guproteja nobule marara nk'muparticipanti njewe nahay umwanyawiatake kuri njewe njewe navuze ko mfite ibimenyetso byuko rwanda rwafashije reditabara reka marara reka marara mubyo mutumvikana namarara muzobivugirehricyo nshaka ukubwira iyo icyo ko yatate u rwanda kumusubiza ukumva kabavuze u rwanda ariko maara aymagrupe arme ari muri kongo bafite akaboko kuba batekereza ko ngo kuvuga ko u rwanda rutera kongo kuri iyo mpamvu kumva ko amagambo ahagije igihe cyose bazaruganiriza hakurya iyo ngiyo tuzajya kumanywa inkanguka tubakubitira iyo nicyo nacyo bakuvuga ko murakoze murakoze cyane murakoze cyane ngaha ngaha porosibona niba reka marara mbabarire ko ntabwo nanamuhaye ijambo nzi ko aje kuvuga wowe ndakeka ko mubo yagombaga kwiyataka wenda ariko dufashe Damiye wenda ubutaha abiri nuvuri boro denafu kuba ushaka kugaragaza ko ufite imbaraga zo kurwana ntabwo hano aricyo twaje kujya gukora twafasha uwakoze ari ku gitekerezo cyawe n'ubumva nta benshi ndi buvuge ndakora komantere gusa ku bintu bibiri icya mbere ni uko izi raporo za nasiyo zini uko uko zavuga amakuru yaba ari ibikuri yaba ari ibinyoma ariko afite impakite ku bantu no ku no ku mutekano niyo mpamvu tugomba kuzitaho hari ikindi kintu wenda abantu benshi tudatekereza ni uko iyo basubiramo ikintu bashimangira ngo uyu muti korana n'uyu nguyu hari no hari na mesaje baba baririya mitwe yo kubabwira ngo ibi birashoboka munakoranye nta kibazo duhereye igihe cya pifayive ko ari nko kuvuga ati mushobora no kwihariya n'aba bantu bigakunda nta gitangaza kirimo mu yandi magambo basa nk'aho bamenyereza abantu ko ibyo byose bishoboka iyo kontekisi ishobora guhinduka nk'uko ku batumba uyu munsi bakaba bavuga ibyo ngibyo co ngico ni ikintu ni ikintu na cyo twakagombye kubwira aba bare abantu bafashe intwaro kugira ngo birwaneho yaba ari igumino yaba ari twirwaneho ko ntibagomba kubitindaho ariko kandi bagomba kureba niba atari ukugira ngo babashire muri iyo situwasiyo kuvuga ngo ibi ngibi birashoboka niba uyu munsi ngira ngo hari umuntu wigeze abaza ngo ese hari ikibazo he ikoranye ntabwo mu gihe yakutumba yavuze ko aje ku kurasa twirwanaho ngo twirwanare igakorana na leta itabara ni uko ibintu bitangira na twirwanaho ubwayo ikavuga duhuye n'iki kibazo ese bariya bantu tukwapa tudashobora guhorana ngira ngo hari n'abandi bantu bigeze kubivugaho mu myaka umwaka ushize cyangwa ibiri umuntu w'umugabo niba yaracitswe niba yaravuze ukuri niba byari muvuyemo asa nkaho agaragaza ko birashoboka kuko abantu bashobora guhura na n'aregitabara ariko icyo ibi byose biterwa n'amakuru ariko kandi harimo na na pozisiyoneri ba politiki abantu baba bifuza kugera ku kintu ntekereza ko uburyo bwiza bwo kureba bwo kureparanya abanyamurenge mu ntambara z'ibihugu kuko nabivuze kare ari ukubwira biriya bihugu ngo niba mugiye kurwana turabizi ko mutaje kurengera abaturage bari hariya kuko sintekereza ko igisirikare cy'uburundi kiri hariya ari ari ntabwo gacoherejwe na na nasiyo z'inkuriya za munisiko zihari ziriya ngabo zoherezwa mu bihugu bitandukanye kurinda umutekano w'abaturage bagiye muri koperasiyo ariko ikihe cyabajanye ni ukurinda umutekano w'igihugu cyabo abanyamuringa bashobora kuzungukiramo ntukombe bashobora kandi kubizahariramo mu gihe byagenze kuri kaya ya reditabara icyo abantu bambwira ngo kano kanya mu byo twagerageje kuganira ni abantu benshi ibitekerezo batanze ni uko byibuze niba niba igihugu kiri kumwe kiri ku butaka si imvuga ko iri kumwe n'abaturage amoko runaka niba uburundi buri kumwe na buri ku butaka abanyamurenge bariho hariya muri iriya misozi ni bugarageze bwumve kontekst ihari ariko kandi bunagaragaza ubushake bw'uko niba bagiye protege igihugu cyabo ariko bamenye ko n'abantu bari aho ngaho nabo bakeneye umutekano byibuze ati lisite kugeza kano kanya njyewe ku gitsinshanje mbona baragerageje paraporu n'abandi kuba iminsi bamaze hariya sinzi niba hari abaturage bari bicwa bakavuga ko bishwe n'abarundi icyo ngicyo ngo ni keredita abantu babaha ariko ntibihagije ibihagije gusa kubacungira ariko kandi niba hariho n'uburyo babavugira nk'uko n'ibindi bihugu bivuga ariko ibyo bivuga bitandukanye n'ibyo bakora ngira ngo na na cyaba ari ikintu cyiza ikindi kandi intambara zishobora kuzungurwa kuko twabibonye imitwe abantu bamwe baba muri twirwano baba muri gumino bakisanga ko baravugana n'abantu bababwira ngo hari ikintu bagiye kubagezaho ngirango intambara zabaye zaba bazi babaye mu ntambara giye kirekire ngo abantu boha hashansa amahoro bakirwanaho ariko bataja muri politike yo kuvuga ngo barashaka ba gufata imyanya n'ahantu ngo bagende bagere kure bitandukanye n'amagurupe yabo ntibintu ngo nico kugeza nawe uyu munsi niba mubona twirwanaho imaze imyaka hariya yego turabizi ko hari igihe barwanaga na efandisi ariko kugeza kano kanya niba babana ni uko bagufite byibuze iriya ziriya shingano zo kuvuga ngo twebwe aho hantu turi ni ukurwanira abaturage nta zindi ambisiyo zindi dufite ico ngico ngira ngo bagomba gukomeza kukimenta ena kuko nico kidufasha kuko egisperiyanse abantu bafite ni nguko mu magambo makeya ndangiza kuri kino kintu ntabwo bivuze kare ni uko na siyosin izavuga aba egisperi bazavuga n'ibihugu bizavuga bitewe n'inyungu zabo uyu munsi Abarundi bashobora kuvugira abanyamurenge kubera ko bari kumwe nabo hariya mu minsi yashize cyangwa iminsi izaza ariko bitazaba bimeze Abanyamurenge ntibagomba kuba ibikoresho bya politiki ariko kandi ikiruta byose ni uko bagomba kwivugira kwivugira niba uyu munsi wa n'undi wabanye neza babane neza ariko niba habaye ikibazo nabo bagomba kukivuga cyo kimwe kandi niba ari igitabari bice bagomba kubivuga naho yavuye bakahavuga nicyo cyonyine kizatuma kizatuma ibyo ubutaka kwacu kumvikana ariko kandi na biriya bihugu bikamenya ko ibyo bintu bisa nk'aho abaturage bagirwaho ingaruka batabishaka ngira ngo ni icungicunga arangirizaho ubundi ibi ngibi bizahoraho ariko icy'ingenzi ni uko abantu bagomba gukanguka bakamenya ko umwanya w'intambara wararangiye n'ibihugu bishaka gukoresha abantu kubera ko byagiye gushakisha abanza b'ibihugu byabo mu bihugu ngo babe bakora ibintu bibangamira abaturage basanze basanzwe murakoze cyane yarakozeprosperi cyane igitekerezo cya nyuma ntafite ni cyo ngicyo namaze gitanga impamvu nyamukuru yari yatumye inosipes baruganize ni kubera ko raporo ya uen yasubiye kuvuga ngo uburundi ko buragiragutya u rwanda ko ruragira gutya mu buryo buri sipecific muri sidi kivo ahantu duherutse kubona ibintu bisa n'ibyari konforontatiyo hagati y'u rwanda n'uburundi bihinduka impamvu ituma abanyamurenge barimbuka kubera ko hari amagurupe yiyariye n'ayandi afite umugambi wo kurimbura abanyamurenge iki ndumva twakivuze kizasobanutse ntabwo iki gikuraho risiponsabitire ya leta ya kongo irimo ndetse icyo twaza tugendera kujya kuvugana ni ukuvuga ngo twibutse ko ibintu bisa n'ibi ngibi mu gihe byaza bibera muri kongo yaba ariyo kongo iyo ishaka kubarimbura uwo kumva ko atari yo wenda ari abantu baba b'abayinjivide babikoze icyo kibazo ariko n'ibi bihugu bikwiriye kumva neza ko abanyamurenge atari umubwi ntabwo ari itsinda rya politiki sura umutwe witwaje intwaro ni abanyagihugu mirongo icyenda n'icyenda ni abasivile benshi batanafite n'amambisha ari politiki bayidewe kugira ngo ibihugu byihishe inyuma y'umugambi byaba bibizi bitari bibizi wo kubarimbura ngo bafite ikindi kintu bahaye bitwaza ni ikintu dukwiriye gukondana mu buryo bunini ariko n'umva kandi dukwiriye no guperere na ko kinagaruka ni uburyo bumwe y'uko twebwe ibyo bintu tubyivugira twiyama abo bantu bose bamanipira mu makuru y'uko bayakoresha kugira ngo barebe ko bagunganisha abantu cyangwa bashaka no guhisha n'ibyo bakoze ni wenda bashaka kujya gukora Ndasaba imbabazi ko wenda hari igihe umuntu acikwa n'ibintu akaba yakoresha imvugo itari nziza uba yumva wenda hari aho nabangamye umurambo barirarwara ibyo babyancitse wunaniganye ijambo cyari ikibazo cy'umwanya uba wumva hari ikintu cyavuzwemo hano yarakwiriye ko uba yakozeho reakisiyo wenda kuva umwanya akaba atawubonye nabwo bumurambabarira uba wumva wenda hari uwo bavuze wenda bitari bikenewe akaba ari ngewe ubaye cyane tumu muntu avugwa nabyo bimbabarire ndaporometa ko tuzashobora kugushaka undi mwanya mwiza wenda wo kuganira izindi ya za zindi zaza zizamuka tukazifungirana icyo cyoba icyo cyoba cyiza mwakoze cyane ku mpamvu turi mu gitondo mubwira umunsi mwiza ku bo bwije mubwira ijoro ryiza ariko benda dutandukanira ahantu duhaba dutekereza ko akarere k'ibiyaga bigenda ke kakubwo gakwiriye gutera intambwe y'uko gatangira gutekereza amahoro arambye ibihugu bigakorana bigaturana bigahahirana abanyagihugu bakabana neza ibibazo biri mu bihugu byibuze ibihugu bimwe bigafasha ibindi mu kubikemura mu buryo bwiza bitamenye bya bindi bibazo bitabona esanse ku muriro cyobare ikintu kintu kiri cyiza nk'umuntu wumva ku giti cyanjye ko igihe icyo ari cyo cyose ibihugu bizobanye bitarumva neza ko nta nkwiriye kubaho ndaguma gahamagarira abantu n'umuvari ari niba uri ku muntu igitekerezo cyiza dukeneye kuguma kwivugira ibintu dukeneye kuguma kubyitaho no kubishyiraho ijisho no kureba ko bidasubira bikanyerera bigenda aha handi bashobora kurimbura n'umwe n'umwe wari usigaye sariyoti kuri ba bantu bose ku bwitange bwabo baharanamagara kugira ngo barengere ngewe cyangwa undi muntu wese w'umunyantege nkeya mubwire ijoro ryiza mwakoze nuk gita nge uh, weekend në zizë. Nga kohës të qanë. Bye.